ubuzima bugatanga Yesu Kristo biraho bavuge kandi bakore batabizi imitako n'imirimbo ku makamba yabo kuko igihe cy'isaro cyegereje genda mugaragu w'Imana nzima mugaragu w'Imana nzima genda mu burasirazuba ubavugirize impanda wumve wisubireho batabizi imitako ku makamba yabo kuko igihe cy'isaro cyegereje mugaragu w'Imana nzima genda hariya mu majyaruguru ubavugirize impanda bumve bisubireho kuko igihe cy'isaro cyegereje genda hariya mu majyepfo ubavugirize impanda bumve bisubireho kuko igihe cy'isaro cyegereje urakoze mugaragu w'Imana nzima garuka mu mwanya wawe amateka yose atangirana n'imana iwaho mu bwami bwayo yahozeho kandi izahoraho na jambo wayo irema byose mu rukundo ibihamuntu bayitegeke bimurusha ubwenge biramuyobora maze agomera imana ahera ko umuntu yitandukanye n'urukundo rwayo imana yari mu rubwice ku ntebe y'urukundo ruheruje ariko kuko imana yakunze abari mu isi cyane yatumye itanga umwana w'ikinege ikunda cyane kugira ngo abamwemera bose batazarimbuka bazagira ubugingo bw'iteka nuko mu rukundo rutangaje jambo y'imana kristo yesu aza mu isi acungura abantu apfira ku musaraba mukuru mbi ruhebuje ari nako umuntu arokoka imana yicara icyo ku ntebe y'imbabazi yikubira igicuma cyayo ijya muntu imugira umusaseredoti ishyiraho amasakaramentu imbabazi z'imana zikomeza gukwira mu rwanda hari nako igihe cy'isarura gikomeza kwegereza muntu ntiyanyurwa akomeza kugomera imana imbabazi zayo ziraganza yicara ku ntebe yuje impuhwe z'imana ireshya bose ngo ibegereze ariko bakomeza kuyihunga mu mpuhwe zayo zihebuje imana yireba mu musozi mutagatifu kagarama mu gahugu gato k'u rwanda yuzuye umutima w'isi kandi umutima wa yesu n'icyicaro cye bwite ngo amahanga yose yitagatifurize muri uwo mutima wa yesu yashyira umusaseredoti wo mu cyiciro cya Melikisedeki ni mama yesu n'abashwa utabashwa n'isi n'ab'isi ngo abafashe kwitagatifuza ariko bakomeza kwinangira imitima ari nako kandi igihe cy'isarura cyegereza aha ariko narumwe ubwenge n'urubamanire nyirongo mwe mu bigaragara amatwi n'ibikoko angana na teri paraparike ariko kumva byo biragataha imana ikomeza kwicara ku ntebe y'imbabazi yewe twakwisubiraho irareba impuhwe zayo zihoraho iteka izamamaza mu bantu ngo bayigarukire biranga bibitusa nuko imana yicara ku ntebe yayo y'ubutabera ukoze nabi agahanwa mu butabera bw'imana imbabazi zijyana n'igihano ariko ntacyo byatanze gusa ntihabuze na bake barokoka iminsi igenda yicuma igihe cy'isarura cyegereza umuriro w'iteka utazima nyirongo ukomeza kwaka utegereje abanze kumva mbese turifuza gushya ego ku mana n'amahitamo ya buri wese ushaka ureza yesu icyo ashaka nyuma y'izo ntebe zose nababwiye hakurikiye n'intebe y'imana y'ubucamanza ngiyegereje kandi imana zizaca imanza zitabera nta ruswa nta n'ikene wabo icyo wakoreye nicyo uzahembwa icyo wakoze nicyo uzahemberwa ineza ziturwa ineza inabi iturwa inabi mwana w'umuntu usabwa ni kimwe shyira cyangwa ukonje garagara ukuri utange neza niba wumve neza utange inabi niba wumve inabi maze ushyika muhembwe cyangwa uhanwe hakurikijwe ibikorwa bya buri wese kuko rero igihe cy'isarura cyegereje mwana w'umuntu dore ko ibintu bizakurikirana uhereye none ubutumwa bw'intambara n'intambara n'imidugararo n'amakorwa akabije umugeni agiye gukurwa mu isi kandi uwo mugeni atuye ku musozi mutagatifu w'ikagarama hahirwa abazajyana n'umugeni muhire imana yishimira umwari mwiza uzira icyasha agashanyisha shitani bigatinda
nyuma yibyo kagara bizaba inama rinangira Jeziya cha amahora zendeye mu isi ahereye mu Rwanda umusozi w'Imana ikagarama shitani zashyirwa mu buroko ifunga itanangirwa rikomeye. Icyo gihe mbabwiye n'iki kandi kiri bugufi cyane, umwana azakora mu kanwa k'intare n'imurye, umwana akenye ku mwobo w'imenyo n'igira ikimutwara kuko icyo gihe amahora azaba azendereye. Nyuma y'icyo gihe mbabwiye shitani zarekurwa iwe mu buroko bwayo ijye kuyobya amahanga ku isi, Gogi na Magogi. Ngiki gihe cy'akaga gakabije, ngiki gihe cy'imibabaro, ngiki gihe cy'akaga gakomeye cyaje bidatinze. Ni igihe cy'itangira ry'imibabaro yiramukwa, niba umugore utwite yenda kwibaruka. Iyo mibabaro izabanziriza ukugaruka kwa Kristo Yesu. Ese igihe umwana w'umuntu azagarukira mu isi azasanga hakiri ukwezi? Mbaze mubaze, ukwezi kuzatukura n'amaraso, izuba rihinduka ukundi, urusaku n'imyidagaduro y'inkuba, imyorongo y'impanda byose bizaba birangiye igihe cy'isarura cyegereje. Nimwisi rero nababwiye bana b'abantu, mwana w'umuntu ubwirwa ntiwumve, wakwerekwa ntureve, wasobanurirwa ntusobanukirwe, wahanurwa ntiwumve, bakubwira ngo Yesu araje bidatinze, uti niko byahoze, ibya Yesu azaza ntiwimureho. Dore igihe babivugiye, igihe n'iki turimo, mu gihe cyo gushyira ikimenyetso ku gahanga k'abagaragu b'Imana yacu, igihe cy'imbabazi kigiye kurangira. Wagira neza yagira neza nonaha, wavuga neza yavuga neza nonaha, wakunda yakunda nonaha, wakwihana yakwihana nonaha, kandi akiharira kureka atabiva mu ntoki abisubiremo, kuko ejo zahaje, wakwibona yakora nonaha, igihe ejo bibara benshi, igihe cy'isarura cyegereje. Nimwiga kugira neza nonaha, nimwiga gusenga neza nonaha, nimwiga kugenda neza nonaha, nimwiga gukora neza nonaha, kandi mudakorera ijisho mutabize imitako n'imirimbo ku makamba yanyu, kuko igihe cy'isarura cyegereje. Sinkinya kuvuga ngo napfa, umutwe wanjye warakuwe imbehe, umwami n'icyari cya rubanda, rubanda baratanga bagatambira umwami, umutwe wanjye ukabira itambo ku mbehe. Igihe cyegereje, nimusabe ubutwari bwo guhangana na Herode umwami w'isi y'umwijima, nimusabe ubutwari bwo guhangana na Papa Mutesa umugenga w'isi y'umwijima, nimusabe ubutwari bwo guhangana ubugambanyi bwa Isikariyoti kuko igihe cy'isarura cyegereje. Bibabwira mu buryo bw'ubusizi ntibubyumve, muti wowe utubwire turinde udukanga kandi udukanganya urinde. None reka mbibabwire mu ijwi rituje, singira ijwi ry'ibangurura mu butayu, ubundi ijwi ry'uvugira ku musozi mutagatifu, nimutegurindukira rya Nyagasani ko kwaje bidatinze. Ni dore intore zanditse ku mizi y'igiti, maze igiti cyose giteye imbuto bagitere bakijugunye mu muriro mu nyenga, kuko igihe cy'isarura cyegereje. Kandi nyir'imyaka cyangwa uyu muntu we wageze amaseri y'umuzabibu ku isi awushyire mu rubengero, wa mbere wareze none n'uwashibutse ureze. Igihe ni iki cyo kumusarura nk'uko umugaragu w'Imana nzima yivugiye ku musozi we mutagatifu ati, nimwisuzume murebe niba munogeye Imana cyangwa mutayinogeye, nimurebe niba mugororokeye Imana cyangwa mutayigororokeye. Ese Imana niyo yahindutse cyangwa abantu nimwe mwahindutse? Ati ushaka kuhamwe nanjye azunguka, udashaka kuhamwe nanjye azahomba. Hasigaye igihe gito byanditswe bikagera ku ntunduro yabyo, ugomba kurangiza amateka akaza kuyarangiza. Umumarayika unateze amaboko ngo yakire abajya ku Mana, undi mumarayika afite ifumba y'umuriro ngo ayirekure ku isi, kuko igihe cy'isarura cyegereje. Bana b'Imana nimube maso, dore ibyavuzwe bigeze ku musozo, ihanga rizatera n'imihanga, abavandimwe bazasubiranamo, umwana na se umukobwa na nyina, mukazana na nyirabukwe, indwara z'ibyorezo, intambara z'ubutaka, mutegereje ikindi kuko igihe cy'isarura cyegereje. Ndi umugaragu w'Imana nzima, ndababurira ngo mwumve ijwi ry'Imana ibanziriza iya nyuma, nimwisubireho, nangaje kumugaragara ahirengeye ijwi ry'Imana ngo mwisubireho, kuko mu mahiri azandukira umbere turi kumwe n'inzateze uburakari bw'Imana, ari yo mibabaro yiragukwa ibanziriza iyirukira rya Kristo Yesu yuje ikuzo, yicare ku ntebe y'ubucamanza acire imanza abazima n'abapfuye.
umun sana tuti korba jawi lese yukisa wiku jana nesa yuri wiku jana wiku mulita sima nana umuru wawi yeniko chumpi suwirawa wawi yura chose uwele yonona ha yuku kabisi mbuzi kisa ukuje kisa wa chegeshi reka sike soza tunarika mishu kwa lambina nati ambu mbawure mutazari mbawura kaya nama na mbukarabu imana nzima Marachia kata tumakunya wina kabili Musisa ni isanga Isi ni jubu sozo Isi ni jubu tuzo Kuko na aheza reisi Aheza ni mwishu Yari wani mwakisa wachera Tishi matuweze tuula mwishu Imani wakomeze kandi walinde Murakose murakaramba